Ese wari uzi yuko Imana, Yesu ndetse n'Umwuka Wera byose ari Imana? Muri make Imana ni Imana nyine, Yesu nawe ni Imana, ndetse na Mwuka Wera ni Imana. Ahubwo ikibazo gisigaye kiragira giti: ni gute ibyo bintu ushobora kubisobanurira umuntu utabizi, kugira ngo nawe abashe kubimenya, ndetse abashe kubona uko nawe yabisobanurira undi utabyumva, ngo arusheho kubyumva kurushaho? Sha, nubwo umushuti wanjye yigeze kumbaza kuri icyo kintu ngo ese ni gute wabasha gusobanurira umuntu Ubutatu Butagatifu cyangwa se Ubutatu Bwera? Dore ukuntu wasobanurira umuntu iyo ngingo kandi akayumva neza. Mu gitabo cy'Itangiriro, igice cyaho cya mbere, umurongo wa 26, Imana yaravuze ngo: "Reka tureme umuntu ase natwe mu ishusho yacu." Igihe Imana yabivugaga, nta wundi muntu wari uhari. Abamarayika bose bari bagiye. Uko Imana ijya kurema umuntu, nta wundi muntu wari uhari, ariko yaravuze ngo: "Reka tureme umuntu." Ubwo se abo bandi yavuze ngo "reka turemane" ni bande? Aho hantu ntabwo hari Imana gusa, Yesu yari ahari, ndetse na Mwuka Wera yari ahari. Niba yaravuze ngo "reka tureme umuntu", muri make yari kumwe n'abandi bantu, kandi icyo gihe nta wundi muntu biribwa ko wari uhari. Bivuze ngo ni Yesu na Mwuka Wera n'ubundi n'abari nabo Mana, nabo bari bari aho ngaho. Ubundi buryo bwa kabiri: mwibuke ubwo Yesu yari agiye gusubira mu ijuru, mukuru asigiye abigishwa be ndetse n'abantu bose bizera, yarabwiye ngo: "Mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa," ngo nuko mubabatize mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Iyo aba ari abantu batatu batandukanye, iba yaravuze ngo mu mazina, ariko yaravuze ngo mu izina rimwe, ryo rya Data, Umwana n'Umwuka Wera. Bivuze ngo niba ari amazina atatu yabumbiye mu izina rimwe, ubwo ni umuntu umwe yavugaga: Imana Data, Umwana ndetse na Mwuka Wera. Ubundi buryo bwa gatatu: muribuka yuko tumaze gusoma yuko twaremwe mu ishusho y'Imana. Reka ngerageze ngereranye umuntu n'Imana. Ntabwo ari ukubagereranya byo kubagereranya gutya, ahubwo nyine nuko twaremwe mu ishusho y'Imana, kandi ubwo niba ishusho yacu ari nk'ishusho y'Imana, duteye nk'Imana. Turazi neza yuko abantu tugizwe n'ibice bitatu: umubiri, umwuka ndetse n'ubugingo. Reka ngerageze nitange urugero. Ngewe Mugwaneza, ngewe ngizwe n'ubugingo bwanjye, nkaba mfite umwuka wanjye ndetse n'uyu mubiri wanjye. Byose ni ngewe bivuga. Ubugingo bwa Lieve, umubiri wa Lieve ndetse n'umwuka wa Lieve, byose ni ngewe. Bivuze ngo uramutse uvuze kimwe muri ibyo bitatu byanjye, ni ngewe n'ubundi waba urimo kuvuga, kubera yuko nyine nibyo bingize, ni ngewe nyine birangiza. Nk'uko Imana, Yesu, Imana, Mwuka Wera byose ari Imana, ni nk'uko nanjye ubugingo n'umwuka n'umubiri wanjye byose ari ngewe. Ubundi buryo cyangwa se urundi rugero rwa nyuma, reka dutangire ku izuba. Reka izuba turigereranye nka source cyangwa se isoko. Ubwo nyine reka izuba turigereranye n'Imana, kuko nyine ari isoko. Wibuke neza yuko izuba rigizwe n'ubushyuhe ndetse n'urumuri bituruka ku zuba, ariko byose bikaba byitirirwa izuba. Turimo kubona urumuri. Urumuri ni ishusho rutugaragariza ishusho y'izuba. Iyo ari ku manywa, urumuri rugakubita, turavuga ati: "Iri ni izuba ryavuye." Bivuze ngo iyo ni ishusho yerekana izuba, urumuri rwerekana izuba. Nk'uko urumuri rugaragariza cyangwa se ruhagarariye izuba, kuko tubona urumuri tukavuga ati: "Iri ni izuba." Na Yesu iyo tumubonye tumwita Imana, kubera yuko mu ishusho y'umuntu ni Imana, kuko Imana ari umwuka yerekaniye mu ishusho y'umuntu, ariyo Yesu. Ndetse wibuke yuko urumuri rutaza rwonyine, ruzana n'ubushyuhe bw'izuba. Iyo ubushyuhe bwadukubise turi mu mezi y'izuba cyane, sinzi niba ari itumba cyangwa impeshyi, kimwe muri ibyo ngibyo, aravuga ati: "Izuba, ubushyuhe bw'izuba bumeze nabi." Ubushyuhe muri make, ubwo bushyuhe budukubise, ibyo nibwo twumva yuko presence y'izuba ihari, cyangwa nibwo twumva ko izuba rihari, iyo ubushyuhe bw'izuba budukubise. Muri urwo rwego rero, kugira ngo twumve presence y'Imana ko iri ahantu, tuba dufite icyo bita Mwuka Wera. Mwuka Wera niwe ubahagarariye presence y'Imana, agatuma twiyumvamo yuko Imana ihari. Imana ikigaragariza mu buryo bwo kutwiyumvisha cyangwa se muri presence yayo ikoresheje Mwuka Wera. Muri urwo rwego rero, tubasha gusobanukirwa yuko Imana, Yesu ndetse na Mwuka Wera byose bikubiye mu Imana imwe. Shalom.